umusaza yagiye gutera akabariro hamwe n'umukecuru we, noneho burira urutara batangira gukora ibyo bifuzaga. Maze bimaze kugera aho biryoshye, umusaza aza gusunika cyane, maze wa mukecuru yitura hasi ahanuka ku rutara, maze wa musaza amukankamira agira ati: ubwo urabona nk'ubu, njye ko nari ngifashe, wowe warufashe iki kugira ngo turinde tugwa?